Aburahamu, ariko kuko bitewe n'igisekuru yakomotseho byarangiye bavuze ngo nibamusenda agende. Aburahamu ngo abaza Imana iramubwira ngo ibyo Sara yavuze nabikore. Ariko Isaka nubwo yavutse nyuma ne wasigaye kuko yari umwana w'isezerano. Turabasuhuje mwebwe mwese mukomeje gukurikirana Mukakarangwa TV. Ikaze. Turongeye turagarutse kugira ngo tubagezeho ijambo ry'Imana. Kandi mbibutsa ko mugomba gukora subscribe, share ndetse na comment kugira ngo mujye mukurikira ibiganiro byose tunyuza kuri channel yacu ya Mukakarangwa TV. Murakoze rero, uyu munsi tugiye kwakira Evangeliste Devota atugezeho ijambo ry'Imana. Murakoze cyane, reka tumwakire. Haleluya. Amina. Ndabashoboje mu izina rya Yesu. Aho muherereye hose ikaze. Turabakunda uburyo mudukurikirana, waba uri mu gihugu bitandukanye tuguhaye ikaze. Uherereye hose ikaze ku muyoboro wacu TV Mukakarangwa. Turavugana n'umuntu wese wishimira ijambo tubagezaho, umuntu wese wishimira gukora kw'Imana, umuntu wese utegereje kumva icyo Imana ivugana nawe, umuntu wese ujya ufashwa n'icyigisho tuzanye, tumuhaye ikaze. Reka dutangire dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye kuko uri kumwe natwe, turakunezereye kuko ushobora byose, uri Imana y'amahoro, ntabwo ujya uhinduka. Abantu benshi bajya bahinduka, ariko wowe ntabwo ujya uhinduka Kristo. Nari nshimiye ko wabanye natwe, nshimiye uburyo watwitangiye Golgotha, nanagushimira uburyo turi abana b'isezerano, hari ahantu wadukuye ukatuzana hafi yawe. Umugisha umuntu udukurikiye, dufashwe nawe kubw'ijambo, mu izina rya Yesu Kristo ababwe rimwe gusa. Amen. Haracyari haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Nubwo bikomeye, nubwo bona nta nzira, haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Haracyariho gutabarwa. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Haracyariho gutabarwa. Abantu bari kwibaza nimba gutabarwa kutagihari, ariko nzanye ijambo ry'ihumure rivuga ngo haracyariho gutabarwa, ko turi abageni. Imana ihabwe icyubahiro, kandi umugeni ahora arimbishwa igihe cyose. Nzanye ijambo rero, intego y'ijambo mfite ni intego ivuga ngo turi abageni ba Kristo. Reka dusome mu Bagalatiya 4, turasoma ku murongo wa 28. Haravuga ngo nuko bene data, namwe muri abana b'isezerano nk'uko Isaka yarari, ariko nk'uko icyo gihe uwabyawe n'umubiri yarenganyaga uwabyawe n'umwuka, na n'ubu niko bikimeze. Mbese ibyanditswe bivuga bite? Biravuga biti, senda inshoreke n'umuhungu wayo, kuko umuhungu w'inshoreke atazaraganwa n'umuhungu w'umugeni. Nuko bene data, ntitukiri abana b'inshoreke,
ahubwo turi ab'umugeni. Amena, amena. Dusomye ijambo rivuga ngo nuko bene data muri abana b'isezerano. Nuko bene data muri abana b'isezerano. Ijambo nzanye kano kanya ni icyigisho kigufi, ariko iri jambo ryo kuvuga ngo turana b'umugeni cyangwa turi abageni, iri jambo nirigufashe. Hanyuma ijambo riravuze ngo ntabwo tukiri abana b'inshoreke, ntabwo tukiri abana b'inshoreke, ubwo turi ab'umugeni. Imana ishimwe. Amina. Murakoze cyane. Musomye ayo magambo, ariko njye ntabwo ndi kubasha kuyasobanukirwa. Abana b'inshoreke batandukaniye hehe n'abana b'umugisha? Reka tugusobanurira aho hantu. Urabona ubwo Aburahamu yari afite Sara, umugore we Sara, yaje kutabyara Sara. Aje kutabyara, hanyuma Aburahamu aza kurarana n'umuja we yari afite, amubyaraho uriya muhungu witwa Ishimayeli, umugore witwaga Hagayi. Ariko Sara nta kintu yari yagombaga kuvuga, kuko we nta mwana yari afite. Ariko Imana ize gukomeza gusanga Aburahamu iramubwira ngo hari isezerano ry'umwana Imana yagoye rigomba gusohora. Nubwo yari yarabyaye Ishimayeli, ariko hari isezerano ry'umwana w'umugisha Isaka. Nuko ngo maze Sara atarabyara yaracecetse, ariko ngo amaze kubyara Isaka habayeho ibirori by'umunsi mukuru mu rugo. Nuko ngo maze Sara arahagarara aravuga ati reka nkubwire Aburahamu we, urasabwa gusenda Hagayi na Ishimayeli, kubera ko umwana w'isezerano atazaraganwa n'umwana w'umuja, kuko Imana yari imuhaye ijambo. Hari igihe rero Imana ikwima ijambo abantu bakabona yuko nta kintu uvuze, ariko Imana iguhaye ijambo uravuga bakabona yuko ibyo uvuze ari byo, bikajya mu bikorwa. Ubwo ni ukuvuga ngo Imana ibigufiteho umugambi. Imana ibigufiteho umugambi, hanyuma umugambi Imana uza mu isezerano. Umugambi rero wundi w'inshoreke si umugambi mwiza, ahubwo umugambi wo kuba umwana w'umugeni niwo mugambi mwiza, niwo mugambi ufite umugisha, niwo mugambi ugira isezerano rigasohora. Natwe rero ntabwo turi abana b'inshoreke ngo tuzahezwe iyo hirya, ahubwo turi abana b'umugeni. Niyo mpamvu dufite agaciro imbere y'Imana. Amina. Murakoze cyane. Imana rero iguha umugisha, nawe udukurikiye wishimire yuko utari umwana w'inshoreke, aho kuri umwana w'umugeni. Wishimire ko kandi na Kristo mufitanye isezerano. Wishimire ko turi abana b'isezerano, ntabwo turi abana b'inshoreke. Mu by'ukuri nubwo Ishimayeli yari umwana wa Aburahamu, ariko kuko bitewe n'igisekuru yakomotseho byarangiye bavuze ngo nibamusenda agende. Aburahamu ngo abaza Imana, Imana iramubwira ngo ibyo Sara yavuze nabikore. Ariko Isaka nubwo yavutse nyuma niwe wasigaye, kuko yari umwana w'isezerano, yari umwana w'umugisha. Twe rero wishimire ko uri umwana w'umugeni, utari umwana w'iyo hirya, aho kuri umwana w'isezerano wa hafi aho ngaho. Reka dusenge Imana iri jambo ribafashe, kandi mwumve ko hakiriho gutabarwa. Yatabaye Sara, nawe uje kugutabara, nangije kuntabara. Gahunda nuko turi abana b'umugeni. Imana ihabwe icyubahiro. Turagushimiye Data, tunejejwe nawe ko turi abana b'umugeni, tutari abana b'inshoreke. Ngaho rero tugirire neza, tugusabye utwumve, tuguhamagaye uze, tugusenze udusubize, ube hafi yacu cyane. Tutari abana b'inshoreke ngo tuzerere mu butayu, ahubwo turi abana b'umugeni. Reka gukora kwawe kube kuri twe, kandi umuntu wese ukwizeye yakubone. Dusenze twizeye kubyumvise, kandi kubishyize mu bikorwa nk'Imana isezeranye igasohoza. Mu izina rya Yesu Kristo wabambwe rimwe gusa. Amen. Amen.